Ndabasuje kandi mbifurije kugira ibihe byiza abakunzi bacu mukomeje kugenda mudukurikira mu makuru n'ibiganiro bitandukanye tugenda tubagezaho umunsi kundi uko bwije nuko bukenge. Nitwa Theo nguhaye ikaze n'Ibendera TV bari natwe wahisemo kubana natwe kudusubscribinga mu buryo bwose butandukanye, aba mu kuduha ibitekerezo, kuduha like ndetse no gusharinga ibiganiro tuba twakoze. Nguhaye ikaze udukurikira hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abari ku migabane igitandukanye, by'umwihariko mwebwe mwumva ururimi rw'ikinyarwanda nyabona ikagerageza kwirinda amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Ureke gukuza imyumvire ya bamwe na bamwe bavuga neza ko urukingo batazarwikingiza, ahubwo uhitemo kwirinda ndetse no kurinda umuryango muri rusange. Nguhaye ikaze, nge nitwa Theo. Ni ku itariki ya 30 Kanama 2021 nibwo hatangiye kugenda hakwirakwira amafoto ndetse n'amavideo ku mbuga nkoranyambaga z'umugabo wagaragaye akubitwa aziritse ku giti kimeze nk'umusaraba ndetse akubitwa n'umushinwa ubwo yari amuziritse kuri icyo giti, ndetse umushinwa afite igisa n'umugozi mu ntoki ze akubitiye umuturage mu mutwe ndetse ahagarariwe n'abandi bari kugenda bamusemurira. Ni ibikorwa kandi byabereye mu murenge wa Mukura, ni mu kagari ka Gano mu karere ka Rutsiro, ndetse ahacukurwa amabuye y'agaciro. Polisi y'u Rwanda ibinyujije ku rukuta rwabo rwa Twitter yatangaje ko aba bagaragaye muri kino gikorwa batawe muri yombi, aho yagize iti kandi abantu babiri harimo kandi bagaragaye muri ano mashusho bakekwa kandi gukubita Niyomukiza Azarias ndetse na Ngendahimana Garasiye bafashwe ndetse bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Ruhango ni mu karere ka Rutsiro. Ni mu gihe kandi inzego zibishinzwe zo zikomeje iperereza. Umunyamabanga kandi mukuru w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Lieutenant Colonel kandi Ruhunga nawe yakomeje kugenda avuga neza ko aba bakurikiranyweho ibyaha bigera kuri 2, ndetse ayokomeje kugenda avuga ati uyu kubita kandi ndetse n'abamufashije bose barafashwe ubu bari mu maboko y'ubutabera, aho bakurikiranyweho icyaha cyo gukubita ndetse n'icyaha cyo kwica iyicarubozo. Hari kandi abaturage nabo umushinwa yari yarafashe ndetse akabufungira muri icyo kinombe. Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mukura mu karere ka Rutsiro ndetse Bisangwa Abagabo Sylvestre nawe yavuze neza ko murenge ayoboye ayo makuru hari umushinwa watsindiye gucukura amabuye y'agaciro. Iki gikorwa kandi akaba agifatikanyije n'ibindi bikorwa byo gucukura amabuye y'agaciro mu karere ka Nyamasheke, aho yagize ati kandi yatsindiye mbere y'uko hari hasanzwe abantu bacukura amabuye ariko kandi mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ubwo uyu munyamahanga kandi yazaga hakomeje kugenda hatangwa amakuru y'uko uyu munyamahanga yibwa amabuye, ariko ko ni mu kwezi kwa Kanama muri Nyamasheke kandi niho hari abakozi bandi babiri bafashwe bamwibye amabuye, ariko kandi ahitamo kubazana mu kirombe cya Rutsiro ari naho yari yabafungiye. Amakuru kandi atarigeze amenyekana ariko nyuma akaza kumenyekana. Yakomeje avuga neza ko abo mu muryango wabo bakomeje kugenda bashakisha abiwabo baburiwe irengero, ariko nyuma bakaza kumenyekana ko bari bafungiye muri kino kinombe. Bisangwa Abagabo kandi yakomeje avuga neza ko kugira ngo amashusho y'umushinwa akore yicarubozo umuturage agiye ku karubanda byatewe no kutumvikana kw'abagize iki kigo kandi gicukura amabuye y'agaciro, ngo ubwo uyu mushinwa yakubitaga aba baturage ndetse bamwe na bamwe bagahera ko bafata aya mashusho ndetse bagahitamo banayakwirakwiza. Cyakoze kandi ngo icyakora ibikorwa by'iyicarubozo ngo uyu mushinwa yakoraga byamenyekanye ku itariki ya 23 Kanama 2021, ndetse ubuyobozi busura ikirombe ndetse burakuramo abari bafunzwe ndetse bajyanwa kwa muganga, naho umushinwa aratoroka nawe we n'umusesenguzi we. Abaturage bakorera mu kirombe bavuga neza ko gukubitwa ndetse no gushirwaho iterabwoba bari barabimenyere, ngo kuko yari yarababwiye ko leta yamuhaye uburenganzira bwo kubahana uko ashatse, ngo uretse no kuba hari kandi hari abo yakuye Nyamasheke akaza akubafungira mu Rutsiro. Ngo hari n'abaturage bavuga neza ko yari afite ahandi ajyana abafungiye abakuye muri Rutsiro akabajyana muri Nyamasheke nabo akabahana muri buno buryo. Bisangwa Abagabo kandi avuga neza ko ubwo aya makuru yamenyekanaga uyu mushinwa kandi yatorotse, ariko kandi nyuma aza gushikirizwa inzego z'umutekano, akaba kandi afungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Ruhango. Icy'amategeko ateganya kuri bino byaha byombi uko ari 2 se ababikoze bahanwa bate cyangwa se abashikirizwe ubutabera bahanwa bate? Itegeko riteganya ko kandi ibyaha birimo byo gukubita ndetse no gukora iyicarubozo mu Rwanda riteganya ko kandi gukubita cyangwa se gukomeretsa ku bushake umuntu ubihamijwe n'urukiko anishwe igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kandi kitarenze imyaka 5 n'izabu ya miliyoni 5 ndetse ariko kitarenze miliyoni
miliyoni 10. Iryo tegeko kandi risobanura neza iyicarubozo igikorwa icyo ari cyo cyose gitera uburibwe cyangwa se ububabare haba ku mubiri cyangwa se mu bwenge gikorewe umuntu ku bushake agamije kandi kumushakaho amakuru cyangwa se kuyashaka ku wundi muntu cyangwa se ukwemera icyaha kumuryoza igikorwa icyo ari cyo cyose cyaba cyakozwe cyangwa se cyakozwe n'undi muntu cyangwa akekwaho ko kuba yarakoze cyangwa se kumukangisha cyangwa kumuhatira kubwe yakwemera cyangwa se yakumva ibintu undi muntu yakoze cyangwa se kureba impamvu iyo ari yo yose ishingiye ku ivangura iryo ari ryo ryose ngo umuntu wese uhamijwe n'urukiko gukora icyo cyaha cy'iyicarubozo ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kandi kitarenze imyaka 25. Ni inkuru kandi dukesha Iriba News nk'uko twakomeje kugenda tubibabwira. Reka mbashimire mwebwe twabanye, nge nitwa Theo. Ubusanzwe mujye mukomeza mubane natwe mudukurikira mudusubscribinga mukaduha ibitekerezo ndetse mukaduha like kugira ngo tuzajye tubana namwe twamaze kumenya ko mudukurikira umunsi ku wundi. Ngo haye ikaze nyaboneka nk'uko natangiye kubwira gerageza ndetse ubashe kwirinda COVID-19 ndetse unagerageze gukumira ikwirakwira ry'iki cyorezo wambara agapfukamunwa ukaraba isabune n'amazi meza ndetse tunagerageze kwikingiza kugira ngo hari dutegereze ko ubuzima busanzwe twazabusubiramo. Nitwa Theophile Byukusenge, Imana y'amahoro ikomeze kubana nawe umunsi ku munsi.